Imirasire TV, isoko y'ibyishimo. Isi n'ibifitanye isano nayo byose akenshi ni ikinyoma kiyizanira amahoro kurusha ukuri. Ikinyoma nicyo gitanga umutuzo mu bihe byose ndetse kikazanira n'amahoro abantu. Kubera ko ukuri gutuma abantu badatuza kurusha uko batuza bakoresheje ikinyoma, abantu benshi bashaka kwirinda ukuri. Nanjye niko meze, nawe niko umeze, ntaho dutandukaniye twese. Kwiyegamiza ku kuri buri gihe biraryana, reka ariko mbivuga. Niyo mpamvu rimwe na rimwe iyo ukuri kutuje imbere duhitamo gufunga amaso. Kubera iki? Nashakaga kubasaba mbabwira kwihangana, kubera ko inkuru urukundo nyarukundo iri ku gitinda ukuntu. Ariko ikibazo nta kindi nuko tuyikora turi babiri, rero undi tuyikorana kubera ibindi bibazo byo ku ruhande ntabwo akunda kuba hari. Nukuri bityo mujye mutwihanganira rwose, buri uko ibonetse tuzajya tuyibagezaho. Nukuri murakoze kubinyemerera. Umugabo yamaze kumbwira gutyo mpita mpamya ntashidikanya ko ari Federico, umwe mu bantu bakomeye mu mateka yanjye, kuko nawe ni kenshi yifuje kunyica ubwo nabaga ndi kumwe na papa wanjye. Inshuro ya nyuma namubonyeho nkiri umwana mutoya, akaba ari igihe twavaga muri La Brunette Hotel bakatujyana kutwicira mu ishyamba. Namaze kubona Federico ntekereza ku magambo yose amaze kumbwira, mpita mbona ko ari bya bindi umuntu akora ibyaha ariko nyuma umutima ukamucira urubanza. Kandi na papa wanjye yari yarabimbwiye ko Federico bakimara kumujyana muri gereza yahise atangira kwitekerezaho, akaba ari naho yahereye ahamagara Lisa na Gastamu ngo abasabe imbabazi, ndetse na ba mama babo Norita na Lydia. Nubwo ababyeyi babyanze, hakaza Lisa na Gastamu, agaheraho anabaraga imitungo iri imonera. Ariko Gastamu we kuko yari afite gahunda yo kujya mu gipadiri akabyanga, bikarangira Lisa ari we uyisigaranye. Mitamenya ko Federico imyaka 14 amaze muri gereza yose yari yarihanye, akaba ari nayo mpamvu ari gushaka kujya hanze kugira ngo akosore amakosa yose yakoze. Nahise numva icyo akora nishimye kubera ko Federico yashakaga kumfasha, nubwo ntari nzi papa wanjye yavugaga ashaka gufatanya nawe kugira ngo bancikishe muri gereza. Nuko amasaha akomeza kwicuma kugeza ubwo twagiye gufata ifunguro, bigahura nuko Federico ndetse n'umusaza nari namaze kumenya ko ari musaza wa Hilariya, umukecuru nakuye ku muhanda ntazi ko ari umugore wa Morutana, bamaze kunsobanurira muri gereza uko hateye. Impamvu nabonye ejo hashize twariye rimwe ntibongere kuduha ibiryo, bityo niko bimeze no kuri iyo nshuro. Ubwo saa 9 zirageze niho amafunguro afatwa gusa. Ubwo twavuye kurya dukomeza kwicara kuri matera narayeho, mboneraho kubaza Federico ahantu matera n'amashuka byiza byavuye. Ambwira ko ari papa wanjye wabimuhaye abisabwe na mama wanjye uri imonera, kuko atashakaga ko ngirira ikibazo muri gereza kugeza igihe ndahasohokera. Ubwo nakomeje kuba mu rujijo kuko na Federico wa papa wanjye ntago yari amuzi, kuko uburyo ngo bahuyemo ntago yashakaga kumwiyereka. Ndabyihorera numva ko nzashira amatsuko ariko mubonye. Amasaha yo kumugoroba aza kugera, tugiye kuryama bakimara kuzimya amatara umusaza Hilari atwifuriza amahirwe meza. Abasore ba Federico bazaho nari ndyamye bansaba kubyuka mu byubahiro byinshi, bambwira ko ubuzima bwabo bushingiye kuri misiyo bagiye gukora. Nuko nanjye ndabyuka, umusaza Hilari nshimira kubwo kuba musigiye uburiri bwiza, byibura akababonye aho agiye kujya arambika umusaya. Mwifuriza nanjye gusigara muri gereza amahoro, kandi nibinkundira nzamusura. Ako kanya Federico n'abasore be bansabye kunyura ku ruhande ruteganye naho twaturutse hafi n'umuryango. Mu kuhagera batangira gucana amatoroshi, ntungurwa no kubona baracukuye umwobo munini cyane. Igisigaye ari ukuvanaho itaka ryari riharunze tukarimena ku rundi ruhande, ubundi inzira ikaboneka. Abasore ba Federico batangiye gufata ibikoresho birimo indobo n'amabase ndetse n'ibijerekani bakase bayora itaka. Ndebye uburyo bari kubikora mpita nanjye mfata indobo, ubundi ntangira kuyora. Ngikoraho Federico ahita ambuza ambwira ko rwose ntago ngomba kubikora, kubw'iyo mpamvu reka wabikorane n'abasore be ariko ndeke kwivuna. Ako kanya Federico yamaze kumbwira gutyo mubaza impamvu ashaka kumfasha cyane birenze urugero. Ambwira kuko yabibonye kuko ubundi birangiye kubona umunyururu wagejejwe muri gereza biragoye kumubona agira abantu bo hanze bamwitaho by'umwihariko. Ariko ngewe uko byagenda kose abona ndi umwana w'umukire, bityo nitugira amahirwe tukarenga icyo gipangu rwose ntabwo azampfana kandi mpari. Federico yamaze kumbwira gutyo mpita mbibona ko burya niyo umuntu yahinduka kajana ariko hatagira agasigisigi kamusigaramo kubugugu.
nawe gutekereza ko ndi umwana w'umukire ntabwo byigeze bimuvamo, yewe n'abasore be nibyo byabateraga umuhate wo kugira ngo tuve aho ngaho. Nanjye siniriwe mubwira ko ntari umwana w'umukire, ahubwo naramuretse n'umurava mwinshi cyane bakomeza gukuraho itaka bucece. Nka nyuma y'iminota 40 bari barangije guharura inzira yose neza. Mu gihe abasore ba Federico batangiye kumbwira ngo nsohoke, nagiye kumva numva imirindi y'umuntu uzaga naho turi tugiye gusohokera. Ako kanya kuko ntanamurebaga neza batugezeho mpita numva aravuze ati nari nzi ko iyi season y'iyi mirwano tuzayirwananaho. Federico ahita amusubiza ati oya Isikariyoti we, urabizi neza ko imirwano ya hano muri gereza nayanze urunuka kubera ko nta keza kayo, kandi nariyemeje kwiyegurira Imana mu buryo ubwo ari bwo bwose. Kandi nawe nuko utabibona wadeni wa gereza aragukoresha ku rwego rukomeye cyane. Ikindi kandi ubwicanyi mukora mwirinda kwicwa ntabwo Imana ijya ibishyigikira. Rero rwose nge ntabwo ndi ku ruhande rwanyu. Isikariyoti ahita amusubiza ati hanze rero nugira amahirwe yo kuhagera uzagira ubuzima bwiza. Rwose ntabwo nzashimishwa no kongera kukubona hano muri gereza, kuko nifuza ko iyi gereza yanjye nsigara nyiyoboye mu mahoro, utambangamira nk'umuntu ushaka kuntwara ubuyobozi. Yewe niba hari n'ubufasha ushaka bwatuma usohoka amahoro ndagira ngo umbwire ngo ufashe, ariko ugenda amahoro. Federico yahise amusubiza ati rwose ubufasha wampa nuko wacunga abandi banyururu neza ku buryo bataraturaburiza bakaza gushiduka twarangije kugenda kare cyane. Isikariyoti ahita amusubiza ati iyo niyo mpamvu nanjye mbyutse nkaza guhagarara aha ngaha, ngaho mugenda amahoro ubwo tuzongera nitwongera kubonana. Ako kanya Isikariyoti yamaze kubwira Federico gutyo, abasore ba Federico bazi inyuma yanjye bahita bamfata akaboko ubundi bansaba gusesera muri wa mwobo wacu. Mukomara kugeramo ndi imbere abandi bakurikiraho Federico atuza inyuma. Ubundi tumaze kurenga neza tubona itaka riri kwisubiza aho tuvuye. Federico ahita tubwira ko ari Isikariyoti turi kurinda aho abanyururu babona ko twanyuza aho ngaho bagasakuza. Mubaza niba yizeye neza ko aho tugiye ari amahoro. Federico ambwira ko keretse papa wanjye ntengushye kandi ntaze kudufata mu nzira aho rukomeye nibwo byaturangiriraho, kuko abacungagereza batumarira ku icumu. Ako kanya nagize ubwoba nibaza kuri uwo papa wanjye uza kuntabara ariko ntamuzi. Nuko nkomeza urugendo nyuma bigoranye twaje kugeraho umwobo uhinguka inyuma ku gipangu cya mbere. Federico mu kuhagera mbona yifashe ku itama, mu kumubaza ibibaye atubwira ko papa wanjye yadutengushye kuko ngo ntabwo ibyo twavuganye yabyubahirije. Ako kanya nahise mubaza ibyo bavuganye. Federico ambwira ko bavuganye ko muri ayo masaha papa wanjye yagakwiye kuba yahageze, akamanika umugozi uturuka ku gipangu cyo hakurya ugafata ku gipangu cyaho tugeze, ubundi tukurira, twamara kurira tukagendera kuri uwo mugozi maze ubundi tukagera ku gipangu cya nyuma ari nacyo gifatanye n'ishyamba, ubundi tukamanuka tugwa mu ishyamba. Ako kanya Federico yamaze kubwira gutya mbona ikintu gituruka ku gipangu cyo hakurya kiza kiruka cyane nk'isasu gihita gifata ku gipangu twari tugezeho tukiva muri gereza twarimo. Mu kureba mbona ni umugozi muremure cyane uhita ufata ku gipangu n'amenyo y'icyuma uwo mugozi wajeho. Ako kanya ndebye ahantu umugozi uturutse mpita mbona umuntu haracanye agatoroshi kanyenyeza gakeya cyane inshuro 3. Federico ahita ambwira ngo nihangane simbwire papa wanjye ko namutekereje nabi. Nuko ahita abwira umusore wa mbere kurira akagera hejuru kugira ngo aducire inzira, kuko urwego rwo kuririraho igipangu ruri inyuma y'icyo gipangu duhingutseho. Mu minota mike cyane umusore yari amaze kurira nk'ininja, kuko igipangu kirekire yacyuriraga nk'uwurira intebe cyangwa ameza. Amaze gusimbuka inyuma mbona arongeye yarazamutse ahita aterera urwego mu gipangu. Ako kanya mu rusaku na rwarwo duhita twumva imirindi y'abacungagereza. Federico ahita mfata mfunga umunwa akoresheje ibiganza bye ubundi njyana ku ruhande. Ako kanya aho tuvuye mu ntambwe ntoya tubareba ariko bo batatureba, abacungagereza bahise bahagarara bari kunywa itabi. Ntangira gusenga Imana ngo ntibatubone, ndetse kuko nari namaze kumenya na gahunda yose uko iteye. Nsaba Imana ngo ntibabone n'urwo rwego kuko nirwo rutuzamura hejuru kugira ngo tugende tunyerera ku mugozi umugabo witwa papa wanjye yuririyeho. Ako kanya abacungagereza bakomeje guhagarara aho ngaho baganira ku kuntu bari bumvise ikintu gisakuza. Federico atangira kuvugana n'abasore be ko ari kurambirwa kandi papa wanjye ashobora kubona turi gutinda akabona byanze agakora igikorwa kibi, bityo abacungagereza tubakure mu nzira bucece. Abasore bamaze kubyemeranya, Imana irebera imbwa itagihumbya, abacungagereza bahise basubira aho bavuye bavuga ko bajya gukomeza gukina urusoro bakareba ugera kuri finali. Kuri njyewe nari ruhukije, ubundi umusore wa Federico ajya gucunga ko bagiye, agaruka duha sinyare ubundi dutangira kurira ku rwego.
birumvikana umusore wa mbere ninjye yazamukanye kuko yashakaga ko ari njye uhagera amahoro. Nuko mu kugera hejuru mpita ndebaho umugozi wafatiye, ndebaho ikintu kimeze nk'ikirindi cya plastique. Umusore ambwira kugifata mu ntoki ubundi singira ubwoba, maze ubundi mpite nitambika ngende ndi kunyereza amaboko hakurya kugeza ngeze kuri papa wanjye. Ako kanya nabanje kubwira umusore wa Federico ko yanyereka uko bimeze, nuko ndabigenza kuko ndi kumva mfite ubwoba. Arabyemera, ubundi umusore ahita atangira kunyerera. Mu kugenda nanjye ngenda mukurikiye, mbona mu kanya gato ageze ku gipangu cyo hakurya. Mu gihe nge nari ngeze hafi gato cyane nagiye kubona mbona amatara manini cyane ya gereza aracanwe. Ubuduha buravuga, ubundi numva imirindi ingana nk'igihumbi y'abacungagereza baza bagana aho turi. Ako kanya ubwoba burantaha ku buryo nahise ndekura umugozi nari mfite, ubundi nkisanga ngiye kumanuka hasi. Mu kujya kumva numva amajwi abiri atandukanye hakurya aho mvuye nsize ba Federico, ndetse no hakuno aho ndi kugana hari umusore wa Federico ndetse n'uwo bari kwita papa wanjye. Bose bambwira ngo mbababarire singwe hasi kuko abacungagereza bamfashe baranyica, bityo mpitemo kugera hakuno cyangwa se gupfa. Ako kanya numvise amarira asa n'imiberogo y'abagabo, ubundi mpita nongera kuzamura akaboko kari karekuye umugozi, ubundi ngahuza n'akagifashe kuko hari hagati no hagati. Nanjye mpita ntekereza ku buzima bwanjye na misiyo ya papa wanjye Petron Lewis. Mbona ko nibamfata byanga byakunda barahita bamenya uwo ndiwe. Nuko mpita nishyiramo akanyabugabo, ubundi ngenda nkururuka ku mugozi kugeza ubwo nkigera hafi naho nari ngiye guhagarara ku gipangu. Nagiye kumva numva amasasu atangiye kuvuga. Mu kureba hakurya mbona ba Federico aho bari bazengurutswe n'abacungagereza. Noneho mu gihe amasasu ari kuvugira aho twari turi, nge na wa musore wa Federico ndetse na wa mugabo nari maze kubona ariko simubona isura kuko yari yambaye maske bitaga papa wanjye. Nagiye kumva numva uwo mugabo aratatse, mpita mbona uburyo isasu rije ryihuta cyane rikamwinjira, ariko yihagararaho ubundi ahita ambwira ko mugereho twe tuve ku gipangu twihuta cyangwa se dupfe. Ako kanya uwo mugabo yamaze kumbwira gutyo, ndebye umusore wa Federico mbona wari gufunga amaso kugira ngo amanuke nk'uwiterera mu mazi, kuko mu kanya gatoya ahita yinaga mu ishyamba atitaye ko hari ibiti n'amabuye bishobora kumuvunagura. Umugabo nawe wari uri kurwana n'igisebe cy'isasu bamaze kumurasa yamaze kumfata akaboko, ambwira ko nta mahitamo dufite, ubundi amaze kumfata neza mu buryo ntateguye, numva arankurubanye tugenda twinaga hasi mu ishyamba. Aho nari ndi mu kirere numvaga amasasu arasagura hejuru yacu, nkumva kuniha no gutaka k'umugabo uri kwitwa papa wanjye, ndetse n'umuborogo w'akababaro k'umusore wa Federico uri hasi yacu, bitewe n'ukuntu icyo gipangu twasimbutse cyari kirekire cyane. Mu gihe kitarambiranye kuko twamanukaga nk'amabuye, twagiye kumva twumva nge ntago nkiri kumanuka, ahubwo numva ndahantu hamwe ntava hondi. Mu gufungura amaso mbona ndi mu mwijima w'icuraburindi, ariko nanone nkajya mbona ibikezi by'amatoroshi amurika cyane ari kuva inyuma mu gipangu duturutsemo. Nuko nkimara kugera hasi mpita mpaguruka vuba cyane. Ndebye ku ruhande mbona umusore wa Federico mu myenda ya gereza ari kugerageza gukuramo ishati, ahita akora mu gikapu byagaragaraga ko ari cya wa mugabo warashwe isasu, ubundi atangira kwambara. Ako kanya twagiye twumva hejuru yacu amajwi y'abacungagereza bavuga bati ntimuvaho muri cyangwa se mwese tubamarire ku masasu. Ako kanya uwo mugabo warashwe akimara kubyumva asa n'ushigukiye hejuru, ahita ambwira ngo tuvaho byihuse. Bihurirana nuko na wa musore wa Federico amaze kwambara imyenda isanzwe, ubundi amaguru ahita yabangira ingata. Umugabo nawe mu guhagarara ahita abwira ko ngomba kwiruka nk'umurabyo niba nkunda ubuzima bwanjye. Muri iryo joro ntago nari nzi aho njya naho mva, gusa nakomeje kwiruka nkurikira wa musore wari ufite agatoroshi katanabona. Mu gihe ndi kwiruka mukurikiye kureba inyuma mbona wa mugabo we akomeje kuryama hasi, ubona ko isasu bamurashe ryamuzonze. Mpita nsaba wa musore wa Federico ko twajya gufasha umugabo uducikishije kuko atabasha kuharenga. Ako kanya umusore yarahagaze atangira kwinuba no kugononwa, ambwira ko yari yigiriye amahirwe yo kuba acitse gereza, none ndashaka kujya kumwicisha. Mubwira ko umugabo dushaka gusiga inyuma iyo tutamugira, nubwo twavuye aho twararaga ariko tutari kurenga umutaro. Umusore mu gihunga cyinshi yumva iyo ngingo iramutsinze, ahita agaruka inyuma. Mu kugera kuri wa mugabo dufatanya kumuterura, ariko umugabo atubwira ko dushatse twamusiga aho ngaho kuko ari kumva ataranerenze iminota 5 akiri muzima, bityo niyo bamufata ntacyo byaba bitwaye. Umugabo nahise amubwira ko iyo minota 5 turaba tuvuye muri iryo shyamba rikikije gereza, ubundi tumujyane mu bitaro.
akomeza avuga ko rwose ashaka ko nkomeza kubaho neza kandi arankunda kandi nzaba intwari. Umugabo yamaze kumbwira gutyo sinabyitaho, ubundi njye n'umusore wa Federico dukomeza kumukurubana hamwe n'igikapu cye yari afite mu ntoki. Haciye inga hambwira ko icyo gikapu ngomba kugifata kuko ntago ndabura icyo kimarira. Mu kanya gato cyane twatangiye kubona amatoroshi amurika cyane akarenga ibirometero, aje adukurikiye anarwanya umwijima ndetse anarwanya n'urumuri rw'ukwezi. Duhita tumenya ko hakatubayeho. Nuko umugabo agenda tuyobora tubwira aho yasize imodoka ye. Uwo musore ahita ambaza niba nzi gutwara imodoka, mubwira ko ntabizi. Umusore ambwira ko rero papa wanjye agiye gukomeza kunyobora, ubundi wagende yiruka cyane, ubundi dusanga imodoka amaze kuyitegura. Umusore yamaze kumbwira gutyo ntekereje ukuntu we na Federico bikunda bakagira n'ubugugu ku mutima. Nibuka n'uburyo mu kanya akimara gusimbuka igipangu ahise ashaka kwiruka cyane atanarebye twabo turi kumwe ukuntu tumeze. Numva ngize ubwoba bw'uko nagera ku modoka arahita yitwara akigendera. Ariko nanone nta mahitamo nari mfite, namubwiye ko ngiye gukomeza gutsindagiza papa wanjye. Nawe amurangira neza imodoka ahita amubwira ngo duhurire ku gahanda kari imbere mu ntambwe ntoya, ubundi tugende twinjira mu modoka. Ako kanya umusore namuhereje igikapu cyari kindemereye ndi kumwe n'uwo mugabo uducikishije muri gereza. Nuko amaze kugenda nkomeza mutsindagiza kugeza ubwo amatara y'abacungagereza yatangiye kudusatira neza. Noneho n'indangururamajwi zabo tukajya tuzumva turi kumwe nazo. Natwe ntitwacika intege ndetse uwo mugabo ambera mwiza ntiyantenguha ngo aryame hasi. Ubundi mbona tugeze mu gahanda. Twamaze kugera mu gahanda, ubundi ndebye hirya no hino mbona nta muntu uhari. Mu gihe ndi kwibaza uko umusore wa Federico yigendeye nk'uko nabitekerezaga, nagiye kubona mbona mu gihuru cyari aho hafi haturumbutsemo ikintu ntazi ariko kiri guhuma kandi kinini. Mu gihe ndi kubyibazaho amatara baracanwe, ubundi urusaku runsaba ko ninjira na papa wanjye mu modoka. Mu kanyamuneza katagira uko gasa nahise mbona ko wa musore atatugambaniye. Ubundi mpita ninjiza umugabo bari kwita papa wanjye mu modoka kuko nanjye nari mfite amatsiko yo kumumenya. Nuko umusore wa Federico atwarira mu 120 nk'umurabyo, mbona amatara y'abacungagereza turi kuyarenga kure cyane, ahubwo mbona dutangiye kumurikirwa n'amatara y'umujyi wa Kent. Ako kanya umugabo mu mwuka muke yarangiye umusore aho atujyana. Nuko nanjye ahita ambwira gukuramo imyenda ya gereza nkayijugunya inyuma. Mbikora vuba, ubundi nkoze mu gikapu nsangamo imyenda, ntungurwa no gusanga imyenda yanjye ndetse n'inkweto byanjye nambara ikaruvani. Mpita mbona ko uwo muntu ari umuntu nzi neza. Mu gihe kidatsinze abacungagereza twari tumaze kwizera ko tubanikiye neza, ndetse umusore atwara imodoka nk'ugenda asanzwe, ubundi tugera muri karitsiye zituyemo abaturage basanzwe. Nuko umugabo atangira kwereka inzira umusore wa Federico nawe akomeza aziganamo, kugeza ubwo nyuma y'igihe gito twari tugeze ku nzu, ubundi umugabo akabwira umusore kuvamo akajya gufungura igipangu. Umusore wa Federico byumva vuba, ubundi ajya gufungura igipangu, ubundi kirafunguka. Agaruka aje kwinjiza imodoka, ubundi tugeze imbere umusore wa Federico asubira gufunga. Nuko amaze gufunga neza araza mbasha gusohora umugabo mu modoka, twinjira mu nzu bigaragara ko ari yabamo. Tumaze kumugeza muri salo heza cyane n'amatara arimo kwaka, umusore wa Federico ahita avuga ati murakoze cyane kungeza hanze ya gereza, ndumva yari wo mwanya wo kuba nabasiga nkagenda, kandi mukomeze kugubwa neza cyane, tuzongera kubonana nitwongera kubonana. Umusore yavuze ibyo ngibyo ari ku muryango mu gihunga cyinshi. Mu gihe ngiye kumubwira ngo mbabarira mfashe kwita kuri uwo mugabo, mbona umugabo yarenze kare cyane. Nanjye nsigara ndwana no gutangira gukuramo imyenda. Umugabo byagaragaraga ko ari guhera anacika intege kubwo kuba yarashwe isasu. Mpera ku ikote yari yambaye, ariko nkimara kuri mukuramo nkubitwa n'inkuba itagira amazi, kuko ubwo nibwiraga ko bamurashe isasu rimwe, ahubwo bari bamurashe amasasu 5 yose bamugiza akayunguruzo. Nibwo nabashije kuzengurutsa amaso ahantu hose, mbona ari kuva amaraso nk'umena amazi. Nuko nkimara kumukuramo ishati mbona uburyo yabaye, mpita mpaguruka ngo nshake indi myenda mwambika, ubundi mujyane kwa muganga. Umugabo ahita amfata akaboko maze arambwira ati Landry, nzi neza ko ugiye gutungurwa n'ibyo ugiye kubona kandi bikanakubabaza cyane, ariko mwana wanjye ibyo ugiye kubona bikubera isomo, nanone bigusigira umutima ukomeye cyane. Ntago wakumva uburyo nshimishijwe cyane no kuba byibura ndi kukubona n'amaso yanjye bwa nyuma ku mpera y'ubuzima bwanjye. Yewe nta kintu cyanshimishaga nko kukubona buri munsi uri umwana uhorana umuhate ndetse n'umurava mu byo ukora byose, ndetse ukaba intangarugero mu bandi bana bose muri kumwe. Landry, kuki wavutse uri umwana wicisha bugufi? Buri uko nakubonaga nazengaga amarira mu maso, nkifuza kuba byibura wari umwana wanjye.
ariko nkirinda kugira icyo nkubwira nanga ko wakwangirika mu mutwe. Landry, nubwo ukiri muzima ariko uri intwari, kandi icyo nakubwira ndagukunda cyane, nzahora ngukunda. Ikintu cya mbere nicuza nuko ntakubaye hafi nk'uko bikwiriye mwana wanjye, ariko nanone inzira zose zitugenza uko zishaka, kuko nibyo dushaka byose ntago tubibona. Gusa mwana wanjye nizere ko ugiye gushira amatsiko kumenya uwo ndi we n'impamvu nakurwaniriye. Nababajwe cyane nuko ntagize amahirwe yo guhura n'umwana ukomoka ku muvandimwe wanjye Bron Lewis, ariko nshimishwa cyane byibura no kuba narabonye umwana ukomoka ku mwana w'umuvandimwe wanjye ari wowe Landry, kuko nkomaze amatsiko mbere yo kubona uwo ndi we. Njye ndi umuvandimwe wa sogokuru wawe Bron Lewis, nkaba narakuze barampaye izina rya Moriya, aho navukanaga na Bron ndetse na Grey kuri papa wacu Toromeo ndetse na mama wacu Dovine, ariko kubw'amahano yabereye iwacu nkaza kujya kure y'umuryango, nkagaruka nanone muri kampani y'umuryango wacu habereye andi mahano yo kuba Petron Lewis, umwana nifuje kubonaho inshuro nyinshi cyane nk'umwana wanjye, ariko sibikunde bitewe n'ubuzima nabayemo bw'ibanga. Aho nziye mu mujyi wacu nibwo natangiye kukwitaho mwana wanjye ndetse no kugukurikirana. Landry mwana wanjye ndabiza ayo mateka arakubabaje, ariko nanone nyuma yo kubona iyi sura yanjye iriho maske urababara kurushaho, ariko mwana wanjye ntukababazwe n'ibyatambutse, ahubwo uzajya ubabazwa nuko ibyo ugomba gukora utari kubikora neza. Ku rundi ruhande mwana wanjye numara kubona isura yanjye ntiwicire urubanza wumva ko mu ijoro nakubwiriyeho ko nubona isura yanjye ari uko nzaba napfuye, kuko njyewe nta na rimwe nigeze ngufata nk'ikigwari, kuko byari biri mu bubasha bwanjye gutuma utajya hanze ngo ujye gukurikirana urupfu rwa papa wawe Petron Lewis. Mwana wanjye Landry ndagukunda, kandi aho ngiye nsanga papa wanjye Toromeo ndetse n'abavandimwe banjye Bron na Grey ndetse n'abandi banyamuryango bacu, tuzakomeza kukurwanira tukureberera, kandi uzakomeze kuba intwari. Mwana wanjye reka mbigusubiriremo, nubwo ugomba kwirinda kugira ngo ubashe kurokoka abagira nabi b'iyi si, ariko komeza inzira watangiye kandi ntuzacike intege. Uburyo utekereza ndetse n'uburyo ushyira mu gaciro ugashyira no mu bikorwa ibyo watekereje byose ni ibimenyetso biranga buri Lewis wese. Rwose ntuzave ku izima, kuko umuryango wacu ubu ni wowe wenyine duhanze amaso. Ndagukunda Landry mwana. Namaze kumva ayo magambo y'uwo mugabo yuzuyemo impanuro nyinshi cyane, ari nako mbihuza n'ijwi rye nari ndi kumva rinyegereye cyane. Ntangira kwibaza niba koko nyuma yo kumva iryo jwi rye ibyo naba ndi gukeka byaba ari ukuri, kuko ntabwo byaba ari byo, ahubwo byaba ari ubusazi ndamutse nketse ko uwo muntu ufite iryo jwi ari we mubyeyi, anambwiye ko ari Mori yuvukana na sogokuru Bron ndetse na Grey wapfiriye muri Ice House ubwo ba papa bari basubije Perezida Macron mu rugo. Mu matsiko menshi cyane nibaza niba ibyo naba ndi gukeka ari byo, ariko numva bitaba ari byo. Ntangira gupfundura udushumi twa mask uwo mugabo yari yambaye, nkuko namukuyemo ishati ngira ngo mukuremo na mask mujyane kwa muganga atarapfa. Nuko mukumara kuzingura udushumi twa mask ku mutwe nkurura mask nitonze, maze kuyimukuramo mureba mu maso mpita nkubitwa n'ikintu ntazi niba ari inkuba. Umubiri wanjye wose wuzura urumeza ndetse amaguru yanjye atangira gutitira. Amaso yanjye yuzuye amarira, noneho na ya mask nari mfashe mu ntoki ihita incikigwa hasi. Ndeba ibiganza byanjye bimeze nk'igiti, ariko ibyo byose byambayeho mu kanya gato nk'ako guhumbya. Nyuma yo kureba iyo sura y'uwo mugabo bahoze bita papa wanjye nkumva bambeshya, kuko nari nzi ko uwitwa papa wanjye Maxwell yari yapfuye. Ngatungurwa no kubona uwo mugabo ari umuyobozi w'ikigo nigaho mu mashuri yisumbuye muri Moriya Academic School. Nagira ngo mbamenyeshe ko dufite indi nkuru yitwa Icyobo cy'Ubugwaneza twatangiye kubagezaho. Iyo nkuru urayisanga kuri channel yitwa Imirasire TV 2, akaba ariho yose izatambuka. Nanagusaba kugira uyu muhate twayishyizeho kugira ngo iboneke, wadufasha rwose ukajya kuyumva, kuko uretse n'ibyo ni nziza. Link iri hano hasi muri description, cyangwa se iki gice nikirangira urahita ubona Icyobo cy'Ubugwaneza ukandeho uyumve, ntiwibagirwe no gukanda kuri subscribe kugira ngo iyo nkuru uzayikurikirane yose, ndetse n'izindi zizahanyura n'ubundi ninjye uzabuzihanyuza. Murakoze murakarama.